Uri ubwo cyangwa uri umugabo? Inde se? Ndi umugabo wo kwa nyoko. Uri umugore se? Ndi umugore wo kwa soko bya sogokuruza wa so. Uri iki se? Taximan wahagaze tukigendera. Yewe, yago sha. Tuganira i Nyamirambo. Ibihumbi bingahe? 10 urayafite? Ndagukunda cyane. Uramukunda? Ndahira. Ishyura mbere agutware. 10,000 ndakwishyura ako motari. Yatanga mbere uzafite moto. Motari akamwibyirira basi, turamutse tujyanye basi, wenda tukakuntu twiranje, hari ikibazo? Sindi keza motado? Reba motado. Yego ye. Motado wa, ndetse nkivugana na motari wanjye, gera motari atambwira twigendere. 10,000. Shawure keza. 10,000 biza. Oya, va. Mata, shawure. Utantera umwaku. Mata, wambabariye. Utantera Chérie, umwaku. I love you. Oya. Shusho. Uraba ufite umugabo. Baby, akosa wandeye we, waretse nkitegera. Y'umugabo n'uyitwara. Muri saha yawe urayitaye. None se dore iyi ndaya. Y'umugabo n'uyitwara. Wandetse wanjye wambaye wandaya. Ahubwo se mwaze kurwana mwana murapfa? Kareke sinakurekeye seta, reka nigende cyubaye, mureke nifate moto nigendere. Ujya heza. Njye ndashaka kwigendera, njye nshaka gufata motari akanjyana Sadoma, akaba ariho njya gutegera, Ese kuko ntabwo nshaka kubona iyi ndaya y'indangamirwa ushaje. Ese murapfa abagabo? Sida yego, dore iyi dore ikintu mpfa n'iyi ndaya. Ahubwo se muri ufite n'amagi? Amabya akayarisha umushogoro kahambirwa. Ubu wazanye igituba ahangaha cyane, ikibuno uba wazanye. Wazanye se? Ntabwo burimo gushakisha. Nose ibyo ni ibiki uri kuzana? Ibi ni ibiki? Ni amazu. Iyi ni Amabya ari umuhanda ubwo yaciye muri uyu arakujyamo. muhanda, n'ubu Ubwo arakujyamo. biracyaza. Reba we. Do, reba. Reba we. Reba. Wowe urashaje bebe, twebwe abana turi kuri hit. Ntaziriho wandara wowe y'umugabo. Kumanyoko. Afite igitsina gabo cyangwa igitsina gabo afite? Afite imboro y'umugore rero dute. Neza- Umugore w'umugabo nawe ngo Neza, aratera cyangwa aratera? nimba ari umugabo njye. Aratera cyangwa araterwa? Baramutera. Baramutera. Ubu se yabasha gutera we? Oya, we baramutera gusa. Ubu byarapanu byararangiye. Buriya ni kuriya. Ntabwo turwanira yademara. ku iseta, turwana ku iseta irandaye. Ubu ntabwo yademara. Irandaya rwose, ntiyademara. Umva, ni gutyo. Akabura ntabwo yagatera. Akabuno karagiye, buriya harimo na pampa, kuki utakozeho ngo wumve? Numvise ameze nk'amatafari akomeye cyane, akomeye kure. Buriya harimo na pampa. Twebwe tubaha ibyiza bebe. Ndaye umugabo. Bebe. Dada. Reba bebe. Barahambirwa. Ni ibiki wana? Cyane umukozi ngo bivuze ni ibiki? Sasa tangiye gushwanuza. Asuye mu- Sasa yanjye. Nkuba. Sasa yanjye wishe. Reka kunyambura ubusa, reka kunyambura ubusa. Agarutse, umva ino ndaye. Afite telefone turona. Amaso noneho ni inzobe ijyaga puderi hasi. Amaguru se ko agiye gora? Afite amaribori. Naya Bogota Alabama. Alo, afite amaribori. Tamwe nkata. Hinduka turebe. Ndakura, ndakura. Uba washyizeho n'imisatsi, dore ino ndaye. Afite gaparasha. Tureba. Reba ino ndaye. Niko matsi. Ndakura. Wandaye. Semase wariyogoshe. Swe. Pole rata. Pole rata, ihangane. Ufite igitsina gabo? Hano hategera abagore wa Ntabwo tegera ahangaha, niko Umupfakazi nakubwiye. w'umugabo we. Urahategera na Uzi icyo mvuga yega? Kari karagiye he? Ntabwo nakurangiye. Ese matsi. Ndagira. Kuri umugabo kujya bari kwisata y'abagore. Umugabo wo kwa nyoko. Ese iki ni iki? Umugabo wo kwa Have siga have. Ntunkorana, ndamenya ko data yabyaye. Nese matsi. Iki? Kuba umusore kandi uri umugabo akaba umugore. Umva nkubwire, sibyo? Urumva uyu iyi ndaya. Ziba wa Sibyo? ndaya wari Urumva? wowe y'umugabo. Iyi ndaya. Ndakwiyamye. Twaretse ndekura. Kuse maze kurwana muri muri. N'umupfakazi w'umugabo nayikubitira. Ubu byawe. Ese wowe uratubaza iki? Wowe uratubaza iki? Uratubaza iki? Uratubaza iki? Yashyizeho n'udupura. Ndekura, ndekura. N'umupfakazi w'umugabo. Ntago ari imisatsi ye se? Reka turebe. Afite niki? Afite n'amabya. Kayarisha ibijumba wangegera. Avuga hambirwa. Cyuba, cyuba. Urangiye urambaza iki ma? Urambaza iki? Utanyambura ubusa ma. Tongera kunkora. Urambaza iki? Tongera kunkora. Urambaza iki? Hari ikibazo mfite? Urambaza iki? Sibyo, mama 500 neke wacu. Umuzi se? Amerezo wacu kwa. Soza reka umwana agahambirwa. Bose ibiri. Bose umukobwa murakabiri. Akira n'agasheke wekeye. Wazi ko wasobanura w'abandi. Uyu mama, uyu mumama twariganye kera. Uramuzi? Iyi ndamuzi, ni wo mu rw'iwacu. Uramuzi rata? Mama ntabwo nzi. Yambaye nka data. Mama wenye. Ntabwo bakiwita twebwe igitsina cyo bacyita umupuri, twebwe bawita umuponyonyo bebe. Umuponyonyo. Bawita umuponyonyo. Sibyo, ni umupanyanya. None se aka kazi k'ubwa gatangiye ryari mwana? Aka kazi ngiye kuburaya nagatangiye ejo bundi nkamaze. Shefe, ushaka ko turyamana se? Yego be. Reka rigende, reka hambere. Oya, umva wowe. Urumva icyo kigabo kirimo kumbwira ngo kirankunda, ngo Oya, kiranshaka. rata. Nakibwira ngo njyewe ntabwo Ndimo nkukunda. ndamubaza igihe yatangiye gukora akazi k'ubu bwango gatangiye. Rata shefe, wowe ko ufite imodoka, wazaretse twikundanira? Se uri mwiza. Uyu ni Ufite umugore, umugore? umugabo. Oya, wanamuta ariko tukikundanira. Gute kandi mpari? Ah, uhari. Ndeba umugabo. Waretse nkivuganira n'umukiriya wanjye, geraho njye. Haje imodoka, haje imodoka, njye imbere. Aho sigaho, aho se wajya imodoka. Ndakubwira uri umugabo, ariko amaze kubwira. Reka nivugane. Attention. Reka nivugane n'umuntu. Wowe uri umugabo. Waretse. Itore nanjye twivugane. Tore twivugane. Biragoye Tore kubikora. wandaye. Arwaye sida. Arwaye sida. Wowe Cyo utwaye. tugendera, utanakura hano sida. Igendera, atagutera n'umwana. Genda. Hano kawe. Igendere, igendere rata. Ino ni indaya y'umugabo. Ntabwo Ino ni indaya y'umugabo. Yego, Ni indaya y'umugabo. Yego sha, ariko se bakabyara. Oya, abakiriya wandaye waje. Waretse nkivugana n'abakiriya. Akazi utwaye. Nta Matsi. mukiriya ubona, nta mukiriya ubona. Utangiye kuntwara abakiriya. Umva Matsi. Urambaza iki? Ino ndaya muyihurira. Icyo urambaza iki? Kuko ino ndaya yari igiye gutegera Sodoma igeze hano. Nta mukiriya uri bukure aha ngaha. Umva ukuntu bimeze. Abakiriya bose baza ndabatwara nyine, ndekura. Wabibyawe Ndekura ibyo rero. bibya wabikuye ahangaha, ko njyewe hano ino senta ari iy'abakobwa. Urambaza. Wowe ko ufite ibibya, umva ufite ibibya, genda ubijyane Ntabyo ufite. Amabya ni amabya mfite. Ntabyo ufite. Mfite umuponyonyo bebe. Ibi ni ibiki? Wanditse koraho. Oya, ibi ni ibiki? Ako koraho wumve. Koraho Ibi ni ibiki? ikintu Ni wumva. ibibya. Koraho wumve. Arega bakoresha ibibya. Nkuraho twumva. Koraho wumve Ni kakino. ibibya ndamuzi. Nyine Muze koraho. ndamuyobewe. Turategana ahangaha buri munsi, naramubwiye ati ajya kuri ibibya ahangaha ni abantu bafata ibibya ahangaha bari gushaka amafuri, Umva se. umunyonyo. Reba sha, nga muzunguze turebe. Tuzunguze turebe. Twagera rimwe, kabiri, gatatu, reba ubwo bafana, reba, reba, reba. Ah, tunga, waretse. Nari mbibonye. Wandetse ukogase, wakagomewe, uri n'umugome maze. Kuri matsiko bafite igiciro cya ko buriya amatsiko ntiyarenza nka binga bitanu se buriya binga. Bitanu wabitanga se ubwo? Kuri njye yambwiye ngo nicyo Nariya giciro ngo amaguru ye. ngo yarakimanuye kigira nk'igiciro nk'icy'imineke. Icy'umuneke. Hanyuma kuri wowe, nkawe kuri wowe. Njye urambona nawe. Ndabona bameze neza uri Dore cyankubise na hasi irandaye, mba naje nafashe cyangwe None se uduparufu kwandura. nadushizeho n'amazi, reba Na irandaye make-up. ibintu ibinkosi, ariko n'ubundi hari ukuntu uza mu kazi n'ubundi umunsi ukaba mubi. Bibaho nyine cyane. Wowe igiciro cyawe gihagaze gite se? Igiciro cyanjye ni nka 50 cya 30, ariko ubwo buri chéri wanjye 30 50. Hanyuma umuntu aje bwa mbere se bahagaze 50? Igihe kingana iki? Ni kamwe, none se si Kamwe? kamwe konyine? Se inoti ya Ubwo se 50? kamwe karenga. Inoti ya 50? Cyane. Ubwo se kuri buje? Reka njye ntabwo nakwicira isa nk'uriya mugabo, uriya ni umugabo nkaba umugore. Ubwo se umuntu mfite buje, ndashaka bujishira wanca ngahe? Bigira ute? Buje tugacana buje igashira. Buje? Buje ntabwo wabona ayo umpaye ishu. Buje rega umva uzi ko buje ishobora kwakira n'amasaha 2. Ese amasaha hari ikibazo, ntabwo wayazirika? Ah, mbabarira. Ubundi igisi igihe utarenza wenda ni nk'igihe kingana iki? Igihe Wowe wabikoze neza. Isaha. Ese urayihambira kabisa, urayizirika? Isaha. Nk'iyo umuntu se aje ntakubite iyo saha neza, wenda agakubitaho igihe gitoya, nta kibazo ugira wenda? Ibyo ngibyo ni ibyo kubera ko ni ibihombo byo, kuko njye mani mba nazifashe. Ese nawe wazifashe, nawe ntabwo nta Mfite byishimo mani ufite. njyewe nkajya muri ibyo ngibyo, mani mba nazinyasi. Ese nta byishimo biba bigutera? Ay, bihe nta byishimo pe. Nimba waje gutega amasaha, taha ujye iwanyu umunsi, ni amafaranga uri bucyore, ni amafaranga uri bucyore. Cameraman, vayo hano turebe ibintu biri ngaha. Tamara nka data se Matsikora. Hano. Matsiko. Va kuri seta. Matsi. Ndekura. Matsi. Kuri seta. Umva ino Matsi. kazi nayikubita bikayicanga. Salama. Ino ndaya. Imeze bite? Uratubaza iki? Asa wansubura. Uratubaza iki? Wasuhuje Hari ikibazo uyu. dufitanye nawe, hari ikibazo dufitanye nawe. Se mwansuhuje? Nyine hari ikibazo dufitanye nawe. Ese sindeba ari umugabo se Matsiko se? Iyo mbwakazi Matsiko. y'umugabo sijya ntegana nayo. Umva, wa mugabo Indaya ni y'umugore, Enye. indaya y'umugabo. Oh, indaya y'umugabo. Ufite mbwakazi. Wa- Umva, reka nkubwire, ino ni akazi Ariko umva se. Ino ndaya, iyi ndaya, umva, ino ndaya ni umugabo. Azitonde wese, umva se. Se bite we? Ukubita Kano umugabo. kagabo. Nese ubu Kagabo we. ntafite igitsina gabo. Hano hategera abagore wambu. Ntabwo tegera ahangaha, niko Ntabwo akazi nakubwiye. w'umugabo we. Urahategera na Uzi icyo mvuga yega? Kari karagiye he? Ntabwo Ese nakurangiye. Matsi Ndagira kuri uwo mugabo kujya bari kwisata y'abagore. Umugabo wo kwa nyoko. Nese iki ni iki? Umugabo wo kwa Have, siga, have. Genda umugabo wo kwa nyoko. Genda umugabo wo kwa nyoko. Wasize we. Nyine urambaza iki? Urambaza iki nyine? Urambaza Umuhungu iki? aratega. Nyine urambaza iki? Fakiye wowe. Nka tata. Na Ufite cyuba wanjye jya wonde kora. Karambaza icyo urankorera ku bintu wowe. Urambaza iki? Kanibare uriya mukobwa nkwihorere. Ndamubaza iki? Namubwiye ko uriya ndaya nubwo inkorana ahangaha. Nka tata. Ariko ufite amaguru mara agakutwa n'inkuba. Mwese ubundi ni indaya gute? Umva rata nyibwire. No ndaya umugabo we. Ntabwo nakuzanye ahangaha. Ubu uno munsi urabona abo mu kibuno ntabwo babonetse. Ni indaya gute se? Umva, uyu munsi ni ugucuruza. None se Ntibabonetse. Acura, umva rata. Abo mu kibuno ntibabonetse. Acuruza yicuza gute? Agura abagabo cyangwa agura abagore? Reka reka, uyu nguyu acuruza inyuma. Ni Agura abagabo bagenzi be. Nunkorana bamenya ko data yabyaye. Nese Matsi. Iki? Kuba umusore kandi uri umugabo akamugura. Umva nkubwire, sibyo? Urumva iyi ndaya. Ziba wa Sibyo? ndaya wari Urumva? wowe y'umugabo. Iyi ndaya Ndakwiyamye. Twaretega ndekura. Kuse maze kurwana muri wowe. No akazi w'umugabo Ubu bite byawe? Iki wowe uratubaza iki? Wowe uratubaza iki? Uratubaza iki? Uratubaza iki? Yashyizeho n'udupura. Ndekura, ndekura. No mbwakazi w'umugabo. Ntago ari imisatsi ye se? Reka turebe. Afite n'iki? Afite n'amabya. Kayarisha ibijumba wangegera. Avuga hambirwa. Cyuba, cyuba. Warangiye urambaza iki ma? Urambaza iki? Utanyambura ubusa ma. Tongera kunkora. Urambaza iki? Nyine tongera kunkora. Urambaza iki? Hari ikibazo mfitanye. Urambaza iki? Hari ikibazo mfitanye. Reka nyine. Nyine ikibazo mfitanye. Hari ikibazo mfitanye. Mpambirwa urambaza ikira. Ndagukubitira ahangaha iyo ndaya. Mpambirwa sanze ruba. Ko kinteye ikisha. Cyarasaze. Gutanzeho Ende. nta bintu Ende. Ugikubite. Uracuruza iki? Yo mukuru Ugikubite. Sida. Sida. Ndagikubita Sida waje nawe gucuruza. n'umugabo yisiga fonda tizina. Ngakazi y'umugabo. Yaje gucuruza. Ubu se farutse urayifite? Vaniye sida ahangaha. Iyo farutse uyikoresha. Ngo iki? Uyikura he? Inde. Fondoti. Asa wanditse. Wanditse. Afite arashenda basha. Damaye gatera maguru. Ako se sigo ko mwirwana sigo. Have mu sigo mwirwana wanjye. Ugasagusa. Mbwakazi w'umugabo. Ubundi ushaka iki? Shaka amafaranga. Umva, nta mafaranga nshaka. Hano se harimo iki? Inde sindakura. Hano harimo iki? Ndakure manza nanise. Ntabwo Kase makabyara mwana. Da. Ntabwo ndashobwiye. Yagarutse, umva ino ndaya. Afite telefone tuno. Amaso noneho ni inzobe ijaga puderi hasi. Amaguru siko agiye gora. Afite amaribori. Naya Bogota Alabama. Afite amaribori. Damaye nkata. Hinduka turebe. Ndakura. Ndakura. Washyizeho n'imisatsi dore ino ndaya. Afite agafarasha. Reba ino ndaya. Niko Matsi. Ndakura. Wandaye uranya. Se Matsi wariyogoshe. Swe. Pole rata. Pole rata, ihangane. Aguteye mwako agahambirwa. Murambona. Pole rata. Indaya murashaka iki? Wakundana nini? Ntabwo wakorana n'akazi hano. Kera twararambaga. Pole rata, ihangane, ihangane. Ndagwa buri munsi iyo ndaya iri ahangaha. Umva nakubyangise. Se Matsi utera umwaku. Umva se. Ngeze ikintu namubwiye kiyiseta. Nanjye- Ayivaho nabi. Nese Matsi uri umushingwe. Umva umushingwa original bebe. Urava hano upfuye. Se Matsi utera umwaku. Nakubyenge umukorogo na sida uba wazanye guha abantu. Twebwe tubaha ibyiza bebe. Ndaya y'umugabo. Bebe. Da da da. Reba bebe. Barahambirwa. Ndakura. Ni ibiki wa? Tureba. Tureba. Cyane umukuzungu uzunguza ni ibiki? Aha. Vanga. Tagisa haki. Dahe cyatakaye henda. Ubu yakora. Se kuntu nyiciye isaha. Ntabwo ureba. Yambara isaha idakora. Sureba sangesha. Sasa sange ushanuza. Asimu. Sasa sange Sasa sange wisha. Reka kunyambura ubusa. Reka kunyambura ubusa. Nyine reka kunyambura ubusa nyine. Reka kunyambura ubusa. Reka kunyambura ubusa. Reka kunyambura ubusa nyine. Urongera se? Nyine ngo winyambura ubusa. Mubabarire se. Nyine nyine winyambura ubusa. Kandi kure mwandaya. Wanjye geraho. Uko gasa gusa. Ino ndaya itera umwaku we. Ihangane rata. Ino ndaya itera umwaku. Reka wanjye geraho urajya hehe? Garuka gahambirwa. Do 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 do. Iyi ngo wayikubita. Niko wagigeraho. Umuntu nyijyanira Sodoma. Ongera uzuguze amahoro turebe. Kwigira Sodoma, ndekura. Ongera turebe uzuguze ubwo buno. Utariho. Ako se Aje ukorera Sodoma. cyahehetse kandi njyagera. Sinde irambaza ikiwe. Azubaye ni ibiki? Wandetse. Reka nigendere. Mugume kuri satani noneho. Uri ubwo cyangwa uri umugabo? Inde se? Ndi umugabo wo kwa nyoko. Uri umugore se? Ndi umugore wo kwa soko by'usago bya sogokuruza wa so. Uri iki se? Tagisi wahagaze tukigendera. Yewe, yago sha. Tuganira i Nyamirambo. Ibihumbi bingahe? Icumu urayafite? Ndagukunda cyane. Uramukunda? Ndahira. Ishyura mbere agutware. 10,000. Ndakwishyura. Ako mutareka. Yatange mbere uzafite mata. Mutareka nkwibyirira. Basi turamutse tujyanye, basi wenda tukakuntu twiranje ari ikibazo. Sindi keza mutado, reba. Reba mutado. Yego ye. Mutado. Wa ndetse nkivugana na motari wanjye gera. Motari atambwira twigendere. 10,000. Shawure keza. 10,000 biza. Oya oya oya. Mata shawure. Utantera umwaku. Mata wambabariye. Utantera Sheri, umwaku. I love you. Oya oya oya. Shusho. Uraba ufite umwana. Kabisa. Akosa wandeya we waretse nkikagera. Y'umugabo n'uyitwara. Muri saha yawe urayitaye. None se dore iyi ndaya. Y'umugabo n'uyitwara. Wandetse wanjye wambaye wandaya. Ahubwo se mwaze kurwana mwana murapfa. Sinakurekeye seta, reka nigende cyubaye, mureke nifate moto nigende. Ujya heza. Njye ndashaka kwigendera. Njye nshaka gufata motari akanjyana Sodoma, akaba ariho njya gutegera. Ese ubu Kuko ntabwo nshaka kubona iyi ndaya y'indangamirwa ushaje. Ese murapfa abagabo? Yego, dore iki nta kintu mpfa n'iyi ndaya. Ako se muri ngo ufite n'amagi. Amabya akayarisha umushogoro kahambirwa. Ubu wazanye igituba ahangaha cyane, ikibuno wazanye. Wazanye se? Ntabwo burimo gushakisha. Nose ibyo ni ibiki uri kuzana? Ibi ni ibiki? Ni amazu. Iyi ni Amabya ari umuhanda ubwo yaciye muri uyu arakujyamo. muhanda, n'ubu Ubwo arakujyamo. biracyaza. Reba we, Do, reba. reba we, Do, wowe urashaje bebe. Twebwe abana turi kuri hit. Ntaziriho wandara wowe y'umugabo. Ku manyoko. Afite igitsina gabo cyangwa igitsina gabo afite? Afite imboro y'umugore rero dute. Neza- Umugore w'umugabo naho ngo Neza, aratera cyangwa aratera? nimba ari umugabo njye Aratera cyangwa araterwa? Baramutera. Baramutera. Ubu se yabasha gutera we? Oya, we baramutera gusa. Ubu byarapanu byararangiye. Buriya ni kuriya Ntabwo turwanira yademara. ku iseta, turwana ku iseta irandaye. Ubu ntabwo yademara. Irandaya rwose ntiyademara, umva ni gutyo. Akabona ntabwo yagatera. Akabuno karagiye, buriya harimo na pampa kujya utakozeho ngo wumve. Numvise ameze nk'amatafari akomeye cyane, akomeye kure. Buriya harimo na pampa. Ubu ntabwo yatera akabariro se? Reka reka, yabishobora se? Reka da. Ntabwo byakunda. Mupfa abagabo. Irandaya dupfa abagabo buri munsi. Bajya bagutwara se? Aho uratwara abandi bagabo nyine buri munsi, aza buri munsi turwana hano, urumva ko yaragiye kubashakira Sodoma hano, ntabwo yahanyicarana kuri ino seta nyihagazeho. Amezi araba yayo. Kandi kari kagiye Sodoma. Irandaya y'umugabo Abona buriya abakiriya. Wayikorera iki? Indaya y'umugabo wayikorera iki? N'ubu buguru Indaya bubi afite. y'umugabo wayikorera iki? Matsi wavuye hano koko. Ntabwo mva hano, urahamvana. Wavuye hano Nyine kwera. urahamvana, wandetse wandetse wandetse. Mumpe amafaranga ngende rero. Washatse uturimo tw'amaboko kwera. Amaboko y'iki se? Tw'abantu b'abagabo. Rata umva rata nkubwire, wangurije 500 nkatega. Sibyo, mpa 500 nege wacu. Umuzi se? Amereza wacu kwa. So reka umwana agahambirwa. Bose ibiri. Bose umukobwa murakabiri. Akina n'agasheke kimwe. Waze kwa abantu b'abandi. Uyu mumama twariganye kera. Uramuzi? Iyi ndamuzi, ni wo mu rw'iwacu. Uramuzi rata? Mama nogunzi nyina. Yambaye nka data. Mama wenyiha. Ah, dore seri wanjye. Matsi. Waje. Uramuzi se Matsi? Iki kiriya kigabo twararyamanaga kera. Reka da. Iki kiriya kigabo twararyamanaga. Iki se? Ose waretse wavuye ku muntu w'abandi. Inde se? Umva uriya mugabo twararyamanaga. Tarushye we. Uriya mutipe. Uriya Nisi mutipe. Matsi. Nimba zarabaye 100 mu kibuno hajyamo zingahe? Nyine mu kibuno hajyamo zingahe? Nyine va aho ngaho. Mu kibuno hajyamo zingahe? Niyo hajyamo 35 ntabwo zikureba bebe. Matsi ni iki cyagusajije man? Umva nta kintu icyancishije ni igiki? Uri telefone ati Kirakureba. kiteratiro. Ninyiteye se. Ngomba kuyitera n'ubushake bwanjye, ntabwo negeka nta nubwo mwinginga. Tugatsinda. Ubwo urashaka ko nguha umupuri? Ushaka ko nguha umupuri? Mbere gahabi reka wagahambirwa. Yande waretse kunyambika ubusa. Reka undi mwana ameze ateye neza. Ah, dore yabo, dore cya kigabo twakundanaga, dore ngiki nakibonye. Papa, twakundanaga kera. N'uyu ngo wowe uri igikara, ntabwo washobora kurongora. Uriya ni igikara. Ni Iyi ngo igikara. ni nkarongore mama shafa, ngo igituba. Ugoze bakabyara mwe nk'igifirimbi. Siramuye. Ibintu bidasiramuye bihorana umujinya. Yabihora uburakari. None se mwaretse munitsi watinda ikava ngaha? Yego. Washatse imirimo y'amaboko, mwana. Nta mirimo Y'abantu y'amaboko b'abagabo. ngomba gukora, bebe, sibyo? Nayo nta niyo nshaka gukora. Icyo nzakora, nzagurisha ibyanjye. Uyu ntabwo bakiwita twebwe igitsina cyo bacyita umupuri, twebwe bawita umuponyonyo, bebe. Umuponyonyo. Bawita umuponyonyo, sibyo? Ni umuponyonyo. None se Yego. aka kazi k'ubwa gatangiye ryari, mwana? Aka kazi ngiye k'uburaya nagatangiye ejo bundi nkamaze. Shefe, ushaka ko turyamana se? Yego, bebe. Reka rigende gahambirwa. Oya, umva wowe. Urumva icyo kigabo kirimo kumbwira ngo kirankunda, ngo Oya, kiranshaka. rata. Nakibwira ngo njyewe ntabwo Ndimo nkukunda. ndamubaza igihe yatangiye gukora akazi k'ububwango gatangiye. Rata shefe, wowe ko ufite imodoka, wazaretse twikundanira? Se uri mwiza. Uyu ni Ufite umugabo umugore? n'umugabo. Ntuya wanamuta, ariko tukikundanira. Gute kandi mpari? Ah, uhari. Ndeba umugabo. Waretse nkivuganira n'umukiriya wanjye, geraho njye. Haje imodoka, haje imodoka, njye imbere. Aho sigaho, aho se wajya imodoka. Ndakubwira uri umugabo, ariko amaze kubwira. Reka nivugane. Attention. Reka nivugane n'umuntu. Wowe uri umugabo. Waretse. Tore nanjye twivugane. Tore twivugane. Biragoye Tore kubikora. wandaye. Arwaye sida. Arwaye sida. Wowe Cyo utwaye. tugendera, utanakura hano sida. Igendera, atagutera n'umwana. Hano kawe. Igendere, igendere rata. Ino ni indaya y'umugabo. Ntabwo Ino ni indaya y'umugabo. Yego, Ni indaya bye, y'umugabo. chérie. Yego sha, ariko se bakabyara. Oya, abakiriya wandaye waje. Waretse nkivugana n'abakiriya. Akazi utwaye gukora. Matsi. Nta mukiriya ubona. Utangiye kuntwara abakiriya. Umva Matsi. Nakubwira wandaye. Urambaza iki? Ino ndaya muyihurira. Urambaza iki? Kuko ino ndaya yari igiye gutegera Sodoma igeze hano. Nta mukiriya uri bukure aha ngaha. Umva ukuntu bimeze. Abakiriya bose baza ndabatwara. Urasi yaravuzanye imodoka, ntabwo ari buguce. Winde, winde. Ase Ndetse wowe umva Matsi. akazi ukakuraho ayo mabya bakayabona. Amabya ni amabya ngira wanjye, gira we. Ufite iki? Warikoroze, Utanga- wisize mu korogo Utanga- ikibuno, Reba, wambaye mu maso ibigurano. ni inzobe, Watonde ku maguru ufite ni Ese Matsi, reka n'umwana ameze neza. Futu wanjye, gerawe. Uri umugabo cyangwa uri umugore? Iza gutegana n'icyo Reka turebe ariko. Wandaye uracika. Kuranuza ubundi wambaza iki? Kose. Nose urambaza iki? Bakuri rose. Nose arambaza iki? Wabyiye indangamirwa ikava aha ngaha. Ahubwo wowe uva hano, ahubwo wowe. Umava, iyi seta ni iyanjye nayo. Mbese wowe igatanze. kuri umugabo uri umugore? Kagorami. Wamambirwa ngera nuko. Nyambikwa nakurekuye, nakurekuye nyine. Ngo mfite amabya manini, buretse njya kure umuntu uvuze ngo mfite ibibya binini. Mama, mama. Uri kubugoryi. Njya kurareba nyine, ndekura. Wabibyawe. Ndakura Ibyo rero. bibya wabikuye ahangaha, ko njyewe hano ino seta ari iy'abakobwa. Wowe ko ufite ibibya, umva ufite ibibya, genda ubijyane. Ntabyo ufite. Amabya ni amabya mfite. Ntabyo ufite. Mfite umuponyonyo, bebe. Ibi ni ibi. Wanditse koraho. Oya, ibi ni ibiki? Ako koraho wumve. Koraho. Ibi ni ibiki? Wumve. Ni ibibya. Koraho wumve. Arega bakoresha ibibya. Nkuraho twumva. Koraho wumve. Ni Kakino. ibibya ndamuzi. Nyine Muze koraho. ndamuyobewe. Turategana ahangaha buri munsi, naramubwiye ati ajya kuri ibibya ahangaha ni abantu bafata ibibya ahangaha bari gushaka amapuri. Umva se. Umunyonyo. Reba sha, nga muzunguze turebe. Tuzunguze turebe. Twagera rimwe, kabiri, gatatu, reba ubwo. Sha. Bafana, reba. Ziri guhuha. Reba, reba. Ah, tunga, waretse kunyambika. Nari mbibonye. Wandetse uko gase wakagomewe, uri n'umugome maze nta nubwo nzongera no kuvugana nawe. Urabona. Kazibanga wakaroziwe kabiguze ko gasa n'urutwe rubi. Ese ubaye iki? Amabya ntibabibonye abantu. Ese yabonye uko gasa n'urutwe rubi n'urusura rubi. Reba we, reba. Wamaze. None binyobeye kabisa. Wandetse se ubundi? Umva nkubwire, reka nigendere iyi seta, ndakubwira. Matsiko. Matsiko, ntabwo ndi iwanyu wanjye, geraho. Akoze urambaza ingera. Cyubahiro, ntabwo wirukanye umugore, urambaza iki? Ntabwo bamukubitishije inkuba? Yewe. Urambaza iki? Sanga si yakaceke tuceke tumujya kuryamana, mwanjyegira mwe mwabisambo mwe. Akoze uri umusazi sha. Ziba, fuck you, motherfucker, sister fucker. Iragutuka. Manyoko tumbafu wowe. None mwazagikubise. Ziba. Mwazagikubise. Akubitwa ubuhiri mu kabuno. Yazanye akabuno hano umuntu yanaye. Wewe. Mfasha, mfasha we munyamakuru, rwose ino ndaya ni umugabo. Njye kwitara, reka mbere mukoze mu Rwanda. Nawe ndabona byanyobeye. Ngendagiye aha, dore chéri wanjye ndamubonye, uriya wambaye umupira w'umukara. Oya, najyana bato. Ntabwo Njye n'uyu nguyu w'imbere, uyu wambaye ishati uriya chéri wawe makuru. Chéri wandenze, chéri wandenze, warandenze ngo yarandenze. Kanitaye, nabona bikomeye kabisa. Okay. Ni ikidage. Cameraman ndabona turi mu mwanya. Amarwi zarazamo. Ndarafata ndaza aha ngaha zose. Cyane kayidenge nitahire. Ni nari hano ni ku isa 9, ni ku isa 10, ni kuki? Data wari kwambwira uvuye nkubaza. Hano ngo mazi, reka duhagarare hano ruguru. Tuniga cyamatsiko cyanagiye shaho. Kiriya kintu ni igisazi. N'ukuntu unameze neza. Ubuzima, uriya mugabo araza akantesha umutwe, ndi kwihigira abagabo ahangaha. Nese hano bahagaze bite ubundi? Ahangaha rwose abakiriya baba bahari. Hano n'iranda yigeze ahangaha nabyo biba ari ibisazi. Ihita ibatesha umutwe. Indaya y'umugabo sha, burya uzabona indaya y'umugore ntuzabona indaya y'umugabo. Nese ubu yagutwara umukiriya bigashoboka? Oya, ntabwo yamuntu yanamugutwara aha, ntabwo biba byoroshye. Hano se buri giciro kibaranga umuntu ushaka nko guhaha wenda nk'umufungo wenda bahagaze bite? Kuri matsiko bafite igiciro cya ko buriya matsiko ntiyarenza nka binga 5 se buriya yabirenza. 5 babitanga se ubu? Kuri njye yambwiye ngo nicyo giciro ngo yarakimanuye kigira nk'igiciro nk'icy'imineke. Nk'icy'umuneke. Hanyuma kuri wowe nkawe kuri wowe. Njye urambona nawe. Ndabona bameze neza. Dore cyankubise na hasi irandaye, mba naje nafashe cyangwe uduparufu nadushizeho n'amazi, reba irandaye ibintu n'ibinkose. Ariko n'ubundi hari ukuntu uza mu kazi n'ubundi umunsi ukaba mubi. Bibaho nyine cyane. Wowe igiciro cyawe gihagaze gitese? Igiciro cyanjye ni nka 50 cya 30, ariko ubwo buri chéri wanjye 30 50. Iyo umuntu bwa mbere se bahagaze 50? Igihe kingana iki? Ni kamwe, none se si kamwe konyine? Gusa kamwe karenga. Inote ya 50? Cyane. Ubwo se kuri buje. Reka njye ntabwo nakwicira isa nk'uriya mugabo, uriya ni umugabo nkaba umugore. Ubwo se mfite buje ndashaka kubujishira wanca ngahe? Bigira ute? Buje. Tugacana buje igashira. Buje? Buje ntabwo wabona ayo mpaye ishu. Buje rega ko buje ishobora kwakira n'amasaha 2. Ese amasaha 2 hari ikibazo, ntabwo wayazirika? Mbabarira. Ubundi igihe utarenza wenda ni nk'igihe kingana iki? Igihe wabikoze neza. Isaha urayihambira kabisa, urayizirika. Isaha. Iyo umuntu se aje ntakubita iyo saha neza wenda agakubitaho igihe gitoya, nta kibazo ugira wenda. Ibyo ngibyo ni ibyo kubera ko ni ibihombo byo, kuko njye mani mba nazifashe. Ese mani bazifashe nawe ntabwo nta byishimo ufite. Mani njyewe nkajya muri ibyo ngibyo mani mba nazinyasi. Ese nta byishimo biba bigutera? Bihe nta byishimo pe. Habe na gatoya. Mwese ni kubona shewe nabwo nta byishimo ushobora kugira. Umuntu ukunda wiyumvamo. Umuntu nkunda birumvikana. Wenda nshaka kugira ibyishimo. Ariko se ko umuntu duhurira hano ku muhanda, mba naje guhiga ibiceri bro. Mba naje guhiga ibiceri, niyo mpamvu kunzana imikino nk'iranda buriya nshatse nanayikubitira aha ngaha, bashaka bakajya no kumfunga nkarya gereza nta byadanje. Uko ibishaka kuntwara abakiriya, iranda y'umugabo hoya. Buriya nayicira n'aha ngaha. Nese ko ndori wenyine muri nka batatu ntiyabasagarira cyane. Turi nka batatu, ahubwo nuko Claudine ntanamuhamagaye. Iranda yase ubundi bwura yari kuva aha. Ahubwo yagize amahirwe kuko nitonze uyu munsi mba nahamagaye Claudine na ba Diane bose nkabazana. Buriya none buriya bugabo bwari kujya hasi. Akara bufite ku bugabo. Ese buriya bugabo buracyakora ngo ntago bukora buriya da, ngo nawe ngo ni umugore nk'abandi. Umugore nk'abandi. Reka tugushimire. Twigumeye mu kazi ariko twigire mu byacu. Sibyo? Murakoze.